umutwe wa FDLR kurwanya ubutegetsi bw'u Rwanda urahakana makuru yakwirakwijwe avuga ko umukuru wawo General Victor Byiringiro yaba yaritabye Imana. Ubukubwira n'umuvugizi w'urugaga uwo musaza rwose arahari n'intameneka arahari. Kurengoma umuvugizi wa FDLR mu Rwanda, umutwe wa FDLR kurwanya ubutegetsi bw'u Rwanda urahakana amakuru yakwirakwijwe yavuga ko umukuru wawo General Victor Byiringiro yaba yaritabye Imana. Ayo makuru yavugaga ko yarasiwe mu mirwano yashyamiranije FARDC n'abarwanyi ba M23 kuri centre ya Nyanza le mu cyumweru gishize. Navuganye n'umuvugizi wa FDLR Kurengoma. Gose ndakubwira nkubwiza ukuri, Byiringiro Victor Perezida wa FDLR ariho ni muzima ntacyabaye rwose arahari. Ndabikubwira nk'umuvugizi w'urugaga FDLR arahari. Ibyo ni ibinyoma, ni propaganda ya Kigali, donc bya binyamakuru by'i Kigali bikubiye mu byifuzo byabo. Nawo ubukubwira n'umuvugizi w'urugaga uwo musaza rwose arahari n'intameneka arahari. Ayo makuru twayareba gute? Twabwirwa n'ikiko koko ibyo wowe umbwira muri kano kanya ari byo ko General Victor Byiringiro ariho? Ndabikubwira nk'umuvugizi w'urugaga ko ariho. Naho bavuga ngo Nyanzare, Nyanzare se Nyanzare arahaba? Ubundi FDLR yigeze babwira ko iyo mu masantere, twe amasantere na ya leta na ingabo za leta twe ntawe duhuriye n'amasantere do negosi. Donc ndabikubwira ari impamo. FDLR mwebwe leta y'u Rwanda ivuga yuko muyibangamiye, mwebwe aho ngaho muri ayo mashyamba ya Kongo kuvuga ko mutaba mu mijyi, ayo mashyamba ya Kongo mukora mwiki? Twabisobanuye kenshi, twebwe turi mu mashyamba ya Kongo ariko atari kuvuga ngo ni ku bushake. Turashaka gutaha mu gihugu cyatubyaye, tugataha tutamanitse amaboko. Twakomeje kubivuga kera ko tugomba gutaha. Urugamba rwacu rwarasobanutse na nungu tuvuga ko tugomba gutaha. Turifuza ibiganiro na leta ya Kigali, twabivuze kuva kera. Bitashoboka ubwo n'ubundi abantu bakaba kwirwanaho. Ubwo rero aho uvuga ngo turimo turakora iki, ubwo ni ukuvuga ko impamvu zatumye tuyajyamo ziracyahari. Ntabwo urumva ko nta yindi shuwa yindi. Aho ngaho murwanira, iyo mubona murwanira mu Banyekongo barimo amoko atandukanye ariko mwebwe aba FDLR cyane cyane bagakunda kubarega ko iyo mu Rwanda muvangura amoko, ibyo bintu byo kuvuga yuko mugenda mushaka bavuga ikinyarwanda ariko ngo babatutsi, nibyo koko? Ibyo bintu niba bibabaho mwaba mubiterwa n'iki? Iryo ni harabika ryambaye ubusa. Ibyo kuvuga ngo kuvangura urugaga ntiruvangura, ahubwo twe twemeza ko ari imvugo ya Kigali ikomeza kubigira urwitwazo ivuga ko ubwoko bw'abatutsi bangamiwe hano muri Kongo. Ibyo kandi leta ya Kongo yarabihakanye kuva kera, natwe ubwacu dukomeje kubihakana. Ibyo kuvuga ngo kuvangura abatutsi ntaho bihuriye rwose n'ukuri. Aho turi rwose turahari, nta vangura twigera dukora. Abo batutsi ari abaki bose, ni ubwoko bwose mvange. Aho tugera hose aho tubabonye nta kibazo twigera tugirana nabo rwose. Mbese muri uwo mutwe wanyu wa FDLR muri inkomoko zose z'Abanyarwanda cyangwa se mugizwe n'ubwoko bumwe? Ntabwo ari byo. Twebwe imiryango irafunguye rwose. Ntabwo ari ukuvuga ngo n'abahutu gusa barimo hirya no hino, harimo n'abatutsi. Usibye kutavuga ngo urambaza amazina ngo ni bande. Donc ubwo ndagira mubwije ukuri ko twebwe imiryango irafunguye, ntabwo duheza ari abahutu ari abatutsi. Bose turavugana kandi hirya no hino, nizere kubizi ko hari abatutsi benshi bagenda bahunga ubwo butegetsi bw'i Kigali. None se uyibwira ko tutavugana nabo? Muvugana n'ubutegetsi bw'i Kigali? Oya, nabo batutsi bagenda babuhunga nyine, nabo babona ko babangamiye. Ubwo rero umva ko ndetse nkabo batubera abagabo, nta vangura twigera dukora rwose. Kure Ngoma, umuvugizi w'umutwe wa FDLR, ndagushimiye cyane. Urakoze nawe munyamakuru, komera. Vugo mu karere, ndetse dushobora kuba twanagaruka no ku makuru y'isi nzima, kuko turahangaha twese tuzi ko dufata akanya tukareba mu byatambutse mu binyamakuru. Abanyamakuru babiriwe bafata za wino bagashyira mu makaramu ndetse bakajya no mu mbera za mudasobwa bakandika. Ubwo rero ndazi ko abafata mike
dushobora kuba twasharinga makuru yo mu karere kutukana abatwana ya n'umunsi nzima tukamenya uko yiriwe n'uko yaramutse. Reka mbakire rero babwire ngo tugiye gufata kanya twakire update izo duheraho cyangwa se twibandaho murazizi rwose niza abasore babaduteye ibyiringiro n'ibyishimo. Reka mpere mu karere mvukamo kampere muri Nord Kivu, ariko mbere yuko mpera muri Nord Kivu nkuko nabwiye ko turi bujye ku makuru y'isi yose, reka njye no mu yindi si mpe ntangire mu isi ya Kinshasa. Ziravumera mu isi ya Kinshasa, ibintu bimeze nabi, hari bombori mu bajenerali bakekwaho guhirika ubutegetsi bwa nyakubahwa Felix Antoine Tshisekedi Chilombo. Ibi ngibi rero sinzi inkuru niba wari wayimenye, ariko ntibari bigaragaza cyangwa se ngo bagaragazwe n'inkiko runaka, ariko harimo bombori. Ayo niyo makuru duhera muri Kinshasa bwana Ziravumera. Kagira inkuru nyakubahwa minister, izo nkuru nshobora kuba nazikandagiye ariko nkaba ntabonye uzimpa neza, sinzi niba wazi dusangiza. N'ubundi ziracyari ibice kuko biravugwa ko hari bombori hagati y'abajenerali bikekwaho bashobora guhirika ubutegetsi bwa Tshisekedi. Ngo impamvu ni iyihe bwana Ziravumera? Impamvu ni ukuva yatorwa ntarashyiraho guverinema izi ngendo zirenga 15 mu mezi atatu nyuma yaho arahiriye kuyobora igihugu cya Congo, ingendo z'indege 15 zirarenga. Uyu mugabo ubikurikiye izi ngendo wazihuza n'icyo kibazo cyabo ba generali cyangwa byaba wenda ari izindi mpamvu gusa? Impamvu navuze ko hari impamvu nyinshi, ariko nizi zo kuba atari yashyiraho guverinoma akaba abereye aho, hakaba hari akajagari gakomeye cyane mu gihugu, hakaba hari izi ngendo nyine za hato na hato urumva zitwara umutungo w'igihugu, kandi izo ngendo zitanga umusaruro. Ibyo bintu byose rero ubikomatanyije abo ba generali ngo bafite impamvu yo kuba bamuhirika isaha n'isaha. Niba hari amakuru make waba wabimenyeho wayadusangiza, ndetse niba hari n'ababasha kuba bavugwamo twavuze ko abajenerali ntibari bashyirwa ahagaragara, kandi mu by'ukuri ibi n'ibivugwa ni bombori n'ibyo nkukubwira, urumva ibintu byaje ari bombori ntabwo umenya ngo ibintu bishingiye kuki, ariko ni ukwitega. Urumva aba ari igihu gifite ibicu byinshi bishobora kuba byatanga imvura isaha n'isaha. Ubwo rero abashinzwe metero nibo bashobora kuba batubwira ngo iyi mvura ishobora kugwa uyu munsi cyangwa ejo. Ese bwana minister, bitabaye iby'ingendo ntawashidikanya ngo atekereze ko byaba bifitanye isano na defete bari gukomeza guhura nayo mu burasirazuba bw'iki gihugu? Twavuze ko hari ingingo nyinshi, hari n'impamvu nyinshi ishobora kuba zatuma aba generali batangiye kugira kurya ibishyimbo bya rumarinkwi. Yes. Ibi ni ibishyimbo bikunda kuba byanga gushya, noneho n'ababiriye bagatumba bakagira ishwima. Ibi ngibi rero bishobora kuba rwose bifite impamvu nyinshi byatera zatera abantu ba generali kugira umujinya nk'abari ibishyimbo bya rumarinkwi. Tuvuye muri Kinshasa rero reka nerekeze mu karere nakubwiye bwana Ziravumera, na karere mvukamo ni Kivu. Hiriwete reka mpere kuri Nyiragongo Ziravumera, nakubwira ko ndahera kuri update, ariko ndaza gusaba Maitre Nsengi kuzamuka kugira ngo nitugere kuri ruzinduko nibyavuyemo uruzinduko rwa nyakubahwa Perezida Paul Kagame yagiriye muri kino gitondo i Rwanda. Ndagira ngo musabe aze kuzamuka nk'umusesenguzi aze kuduha outcome ya runo ruzinduko, natubwire ni ibyavuyemo ndetse niyo byerekeza. Narimvuze ko rero mu gihe tugitegereje Nsengi, reka tube tu enchaîner muri update, reka duhere muri Nyiragongo. Ziravumera nakubwira ko ndetse na audience yose nakubwira ko Nyiragongo ibintu byose ni amahoro. Ndavuga iyo tuvuze Nyiragongo ni territoire ya Nyiragongo irimo za chefurie Kibumba. Ubwo rero tuvuga Kibumba turavuga mu kibaya cya Kibumba, intare ziryamye amajanja ziteguye kuba zacakirana isaha n'isaha na coalition ya Fdlr abacancuro Sadeke, kuko bafite amakuru yuko bashobora kuba babagabaho ibitero. Ni nyuma yuko Ziravumera insoresore zirangije amasomo muri Kitona
zamaze kugera igoma ku munsi wejo ndetse zatangiye deployment cyangwa se kubashyira mu birindiro bityo bakaba biteguye ko bamenaho umuriro kuri M23 kandi batazi ko M23 yiteguye amazi menshi cyane kuba yazimya uwo muriro bwananyira ziravumera. Aha, izo nkuru nizo ko ingabo zivuye mu mahugurwa zishobora kuba zamaze kuhagera nyinshi cyane ariko kandi ntiziteye ubwoba nk'uko abandi babibona cyangwa abazitegereje babifashe. Nibaza ko nta bundi buhanga bazanye buruta bw'abakuru babo basaga n'abitwa ko ari inzobere batabashije kwatsa umuriro nk'uko bari barabiteguye. Sinzi birimo kwibaza n'ubundi biravugwa se niba kicanga yuzuye babandi bo bita lehibu ibihunyira birinda umukuru w'igihugu byakoze amahugurwa akomeye benshi bakayakora mu Bushinwa. Urazi ko Ubushinwa bukomeye cyane mu gutanga amahugurwa ndagira ngo babibiraho bakabigisha n'amakarate na za karate za taekwondo ibintu byose. None ubwo abasore zivuye muri Kitona nizo zije guhangana n'intare za 23 reka tubiha igihe wenda icyakoze mbabajwe n'abari ababyeyi bashobora kuba nabo bagiye kuzaba mu bihe bitabaryoheye kuko ndahamya ko inkuru bazakira nyuma y'uko abana babo bageze hariya zitazabaryohera mu matwi. Nibyo koko ziravumera umubyeyi acumura yicaye n'umugani wo mu Kinyarwanda ubwo nyine nta kundi bakora. Reka twerekeze mu mugi wa Goma. Ziravumera mu mugi wa Goma umwuka nawo ntago umeze neza. Uyu mwuka rero ntagari hagati y'abaturage na FARDC ahubwo ni hagati ya FARDC na SADC ndetse na bacancuro. Abangaba ziravumera barasiganira kujya ku murongo rugamba cyangwa se kujya kuri frontline. Ati twe ntabwo twaje kurwanira amashyamba twaje kurinda umugi wa Goma iyo ni SADC. Abamercenaire bati natwe ubu ngubu ntabwo ibintu bidukundiye neza cyane. FARDC ati mutagiyeyo rwose mwavuga icyabazanye umwuka ntabwo umeze neza muri Goma bwana ziravumera hagati ya SADC. Ni nyuma y'uko n'ibifaru byabiri byinshi bya SADC byabiri isake babigaruye muri Goma bigaragaza ko rero SADC rwose ishobora kuba yavuga ati rwose biranze. FARDC n'abaturage batsi SADC yaraje gukora iki nitangire ihambira utwayo. Izo ni impaka ni mvururu ziri mu mugi wa Goma ziravumera sinzi icyo nawe akuru wa yongeraho. Ukiri mu mugi wa Goma bwana minister hari inkuru zivuga ko uretse no kushwanira kutajya kubiri kuri front ku murongo wa mbere ahubwo hari inkuru zivuga ko bashobora kuba hari ibikoresho ndetse n'ababiherekeje bo muri izo ngabo z'amahanga baba bakomeje urugendo banyuze mu mazi bagana muri Sud Kivu ahitwa Bukavu. Ayo makuru sinzi niba hari ayo waba wamenye. Ya aya makuru amazi iminsi rwose byatangiye mu cyumweru gishize bimura ingabo byatangiye n'abafisiye ba FARDC ndetse na SADC bagenda baca mu bwato berekeza mu gice cya Sud Kivu. Ubwo rero ntawamenya twaje kuvuga ko niba bari gutegura urundi rugamba cyangwa se iyindi strategy nshya yo gutera M23 cyane cyane ko basanze M23 batanze le milieu strategique no kuvuga ngo ahantu hose heza cyangwa se hafasha ingabo mu kwirwanaho no gutera ibitero bikomeye basanze M23 yaramaze kwigarura imisozi yose ishoboka izo bita byo twakwita imisozi iri strategique rwose. Ndagira yo ngo ibyo ngibyo rwose SADC yo isa naho iri mu marira menshi FARDC iri mu marira menshi mu gifaransa baravanga yuko bose bari très démoralisé. Muri make rero SADC igomba kuba yananiye urugamba mu by'ukuri ndetse n'abaturage baraza kwisaba ko ishobora guhambira utwayo umunsi ku wundi. Reka twerekeze muri SACE muri axe ya SACE mu ijoro ryakeye M23 na FARDC bagerageje guhana mpa nguhe ndavuga urusoro cyangwa se utubombe twa hato na hato ariko ngo byatuje buri ruhande cyangwa se buri mutwe ari umutwe wa M23 ndetse na FARDC na koalisiyo yayo bose baracyafite ibirindiro byabo baracyari mu birindiro byabo malgré utwo ibyo bitero cyangwa se iryo harasana ryabayeho mu ijoro ryakeye bwana ziravumera aho ni muri SADC ni muri axe ya SACE.
birashoboka ko nubundi bakomeje kugaba ibitero ariko bakoresheje icyo nakwita kwiyerurutsa kuko nta mbaraga nyinshi basa n'abakihafite hasigaye gusa ko batinya kuhava kuko n'abagenzi babo babereka ko nta kihutirwa kuko ikihutirwaga bakigezeho nibyo koko reka tunyaruke muri update kugira ngo twakire umusesenguzi ku uru ruzinduko rwa Perezida Paul Kagame i Rwanda ariko ntago na soza update za hakurya ku kibuga cy'imirwano ntavuze ipinga bwana ziravumera ipinga ni muri territory ya Walikale kandi pinga igira ikibuga gito cyakira indege ntoya baje kubona ko twaje ndavuga imboni zacu zabonye indege ipakurura ibikoresho bya gisirikare byinshi cyane bishobora kuba bari gutegura urugamba rwo gutera M23 mu gace ka Kalembe ndetse no mu bindi bice ariko ibingibi nkuko nabikubwiye M23 mu mboni zayo no mu busesenguzi bwayo no mu butasi bwayo ibi bintu ibayibonye kare ku buryo bije ari umuriro ibishakira amazi ahagije ashobora kuzimya umuriro ku buryo itakongera kuba wakwaka cyangwa se ngo ukongeze ibindi bice ziravumera ni gutyo bihagaze imboni yabibonye twerekeza mu gice tureba amaso yerekeza muri za Lubero ni muri territoire ya kane kandi nongere kwibutsa ko M23 maranye territoire eshatu nti hafi imyaka ibiri ndavuga Rucuru Masisi Nyiragongo izi ni territoire rwose M23 yagezemo ku busabe bwa Sadeke none bwa EAC igasubira inyuma mu gihe mwabonye hamaze kuba akagambane ku Burundi na EAC imaze vatira iratashye bitewe n'amananiza menshi yabaye mwarabibonye M23 reka twongere dutabara abaturage aho kugira ngo bakomeze bangirike bicwe iratangira isubira muri bya bice n'ubundi yavuyemo irabyigarura n'ubundi irabyisubiza ubwo rero bishobora koko mu minsi ishobora kuba twanabyuka tugasanga M23 yageze muri territoire ya kane ya Rubero bwana ziravomera naho uyu munsi twiriwe duselebratinga insinzi yo kuvanamo umugi wo bita Vicumbi uyu mugi wo bita Vicumbi kuri nk'abaziravumera bakunda amasamaki ndetse na Seruvumba bakunda gasamaki karyoshye ndagira ngo buramu shobora no gutega indege mukerekeza Vicumbi kuko iki kibaya cyangwa se iki gice cyamaze kujya mu ntare mu maboko y'intare za Sarambwe ni naho zahise zikora inama y'abaturage banashyiraho n'umuyobozi w'agateganyo bwana Nyiraziravumera urakoze cyane bwana minister turiya duce benshi barakuba batatuzi ariko ntigira nkwisabire bwana minister ahantu bita Kalembe na Majyahi wabuhazi za Kalembe ni mu bice urumva hirya za Masisi ndagira ngo wenda hari ni hafi ya za Walikale yes ni mu marembo agana za Walikale je pense nababwiye ko mukanya bigaragara ko M23 iri mu marembo ya materitwari yombi territoire ya Rubero iri mu marembo yayo territoire ya Walikale iri mu marembo yayo ubwo rero nagira ngo mbabwire ko ibi bintu ntago biza koroha mu byukuri urugamba rushobora kuza kuba imberenge bwana ziravumera aho hantu hitwa Kalembe intare za Sarambwe kuri aya masaha niho zicumbitse niho zicumbitse ari nabwo nyine icyo iyo izo ndege zatangiye kuzana ibikoresho ziranforsa ingabo za FARDC ngo zireke ko za kureba ko za hagarika umuvuduko mwi uri hejuru cyane grand vitesse y'intare za Sarambwe ubu rero nyuma yo gufata umugi wa Vicumbi intare zirerekeza hehe bwana ziravumera nibaza ko ahari n'ubundi badafite kibitanga gahunda ni ntugasa intare zirerekeza Nyakakoma zikerekeza Ishasha ndagira ngo Ishasha ni mu bice bya Rucuru nyine urabyumva ntago ari muri ari Ishasha ya bira bice bya hafi ya za Minova iyi ni ya Shasha bigeze gufata n'ubundi bazo bashaka kugira ngo bongere bigarurire bwana ziravumera
Nyuma rero yo gufata yo kuba bafite umupaka wa Bunagana, umupaka wa Kitagoma, bashaka kuba bagera ku mupaka n'ubundi uhuza Kongo na Uganda. Ubwo rero sinzi haba ejo n'ejo bundi shaka kumva intare zongiye kwigarurira undi mupaka wa gatatu bwana ziravumera. Nta kindi twakora usibye kubasabira umugisha w'Imana n'amahirwe menshi. Ariko ni mu gihe abaturage bakanyabayonga nabo bari gutabaza ati nyabuna intare muze mudutabare wenda mwahagera nta rusasu ruvuze. Ubwo rero ayo niyo makuru tubafitiye kuri uyu munsi. Turaza kuba playingira ijambo ry'umusirikare ni majoro ayoboye inama abaturage ababwira ati mubwire abaturage bose bagaruke mu mazu yabo, ndetse mubwire n'umuyobozi wanyu birumvikana ni chef de village cyangwa se chef de localité nawe wahunze, mwati tumuhaye amasanga yo kuba yagarutse natagaruka mu rwenya rwinshi turahita tumusimbuza undi muyobozi w'abaturage bwana ziravumera. Ya ndibaza iyo video ndetse ni na nayibonye turaza playing nyuma y'umusesenguzi benshi cyane mu byishimo ntangere bizihiza no kuba babonye amahoro kuri uyu munsi, ndetse aho banabwiye ijambo ryabaguye neza bose bamiza batera hejuru aho umuyobozi yarababwiye ngo nimubona n'umusirikare ushobora gufata igikombe cy'amazi yenda kwiha amazi atayabasabye ngo muyamwihere muzatwegere mutubwire. Murakoze cyane ziravumera. Nubwo mba ntagaragara henshi mu maspace ariko bitewe n'akazi umuntu abakora nigeze kumva Maitre Nsengi hari aho yarari muri space asa naho yagize ikibazo cya network aramanuka, ariko ndagira ngo nitumuha umwanya hari topic yarariho aze kugendera muri uwo mujyo abidevelope n'ubundi nabyo bifitanye isano.